Mwiriwe neza, turagarutse kugira ngo tubagezeho ikiganiro cyiza. Ese Imana niyo gupfukamirwa? Ese tugomba gupfukamira Imana yonyine? Twigisha filozofiya ahanini ya Spinoza. Iyo turimo kuvuga Spinoza, ni wundi wagarukaga buri gihe mu gisubizo cya Einstein. Einstein ni nde? Niba urimo kundeba ukoresheje telefone, niba urimo kundeba ukoresheje laptop, hari byinshi cyane bituruka ku buvumbuzi bwa Spinoza, bwa Einstein, ku bijyanye n'imikorere y'urumuri, ari nacyo cyamuhesheje igihembo cyitiriwe Nobel. Ariko uwo muvumbuzi tutiriwe tugarukaho, w'Umudage kandi ukomoka mu Buyahudi, iyo bamubazaga buri gihe se yizera Imana nk'umu scientifique, yaravugaga ati: "Njye nizera Imana ya Spinoza, Imana igaragazwa na harmony na harmony y'ibiriho byose." Ibiriho byose bigaragaza Imana, ariko atari Imana yicaye mu ijoro imeze nk'umusaza irimo kugenda yohereza ibihembo n'ibihano. Uwo ni Einstein. Ibyo rero yabikuye he? Muri filozofi ya Spinoza. Twebwe muri thumbnail twakoze twerekanye Apotre Gitwaza wagaragaje muri iyi minsi, wagaragaye muri iyi minsi avuga ati abantu bapfukamira abagore cyangwa abakobwa babasaba urukundo cyangwa bagira ibyo berekana bijyanye n'inkundo zabo, ati biriya bintu ni ugupapira, ntabwo ari byo, Imana yonyine niyo twagombye gupfukamira. Noneho tugiye kureba ese koko hari ikintu cyo gupfukamirwa gihari. Spinoza atwereka yuko Imana ari kamere kandi nta kiba hanze ya kamere. Kugira upfukame rero ni uko hari ikintu cyagombye kuba kibonetse, wowe ukaba uri muri kamere, cyo kiri hanze ya kamere. Ese ubundi wari uzi ko nta kintu ndengakamere kibaho? Ibyo tuzabiganira. Habaho kamere gusa kandi ni Imana. Hanze y'Imana nta kindi kintu gihari. Nawe muri filozofi ya Spinoza uba ugaragara nk'aho uri igice cy'Imana, Imana yiyerekaniye muri wowe mu buryo bwihariye. Hano hari igiti cy'ipera, Imana yiyerekaniye muri kino giti. Imana uburyo iri mu ipera nibwo buryo ikurimo. Muri make, muri filozofi ya Spinoza dusanga habaho Imana gusa, ni Imana yonyine ibaho. Niba hari Imana yonyine ibaho rero, ntukabone ibintu bisa nk'aho utumva, ibintu bisa nk'aho bikurushije imbaraga, noneho uvuge ngo ngiye kubiyoboka, ati ni Imana iri ku ruhande rwanjye nyoboke. Ubwo rero byaba atari byo. Mu yandi magambo, dusanze yuko nta Mana iri ahantu mu ijuru yo gupfukamirwa ihari, kuko Imana, nk'uko twabivuze mu gitondo, ngo Imana ni self contained. Imana ntabwo ikenera ikintu kibamo, ntabwo iba ahantu mu ijuru, ntabwo iba ahantu hihariye ngo ube wahapfukama cyangwa ube wayipfukama cyangwa ngo werekeze amaso i Yerusalemu cyangwa aha n'aha ngo niho Imana iri. Imana iri hose, muri byose no muri bose, kuko niyo yonyine ibaho. Tukigaruka mu gupfukama rero, ese muri wowe hari ikintu cyo gupfukamira wowe ubwawe ufite? Oya, kuko iyo ushatse gupfukama ushobora kuvuga ati ndi inzobe, hari caractère y'abantu b'inzobe, nteye gutya, mfite inyinya, ngira gutya, mfite buno bushobozi bundi. Icyo kintu nacyo si ikintu cyo gupfukamira. Mu yandi magambo, ibintu biriho ni ibyo kumvwa, ntabwo ari ibyo gupfukamirwa. Turabo ibintu biriho byose ni ibyo kumvwa, nta cyo gupfukamira gihari, cyaba hirya yawe cyangwa muri wowe. Hakeneye kumvwa. Niyo mpamvu Spinoza yavugaga ati kugira ugire ibyishimo nta kindi ni uko uba ufite urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana si za emotion, si ibintu bya feeling, ahubwo nicyo icyo yavugaga mu Kilatini. Twakomeje kubabwira ko ibitabo bye byanditse mu Kilatini. Kilatini yanditse ngo amor intellectualis Dei, l'amour intellectuel de Dieu, cyangwa intellectual love of God. Urukundo rw'Imana rushingiye ku bwenge ni ukwakira ibintu byose uko biri, ukabyumva uko biri, udashatse ko bimera ukundi, ahubwo uko biri first. Ubwo aho ngaho tuzahagaruka. Tubonye yuko nta kintu cyo gupfukamira muri wowe, cyo kuyoboka muri wowe. cyangwa hanze yawe. Ntabwo bihari. Ntabwo bihari, ariko tugwa mu mutego wo gushaka security buri gihe, ukavuga uti: "Ndi muri situation ikomeye, ninyoboka Imana, ninyoboka ibi, nibwo numva ndi secure, nuko nubwo numva ntekanye." Tugomba kumenya ko ari umutego tugwamo ku bwa kamere gusa, nuko nguko duteye, ariko utuzanira ibibazo. N'Imana ubwayo iramutse ihari, nubwo tubizi neza ko idahari ahantu mu ijoro, ariko ihari, ntabwo yaba iri perfect ngo ikenere kumva yayobokwa, yapfukamirwa. Imana iramutse yapfukamirwa, nayo ntabwo yaba iri perfect. Ariko twarangije kubona yuko Imana ni perfect, kuko Imana ni reality. The reality is perfect. Iyo rero ni inyigisho ya Spinoza. Murakoze. Ubwo tubasubije ku bantu bose bari bagize imbogamizi, bakibaza bati: "Ese biriya bintu byo gupfukamirwa birimo kuvugwa, baba bavuga ngo ntibagapfukamire abagore cyangwa abandi, ntibajye bapfukamira Imana yonyine?" Ariko twerekanye ko Imana yonyine ubwayo idakeneye gupfukamirwa. Noneho ku bijyanye no gupfukamira abagore cyangwa iki, ibyo bintu ni ibintu bya culture. Buri culture yose ifite uko yakemura ikintu cy'ibijyanye n'imibanire y'abagore n'abagabo, ariko dans l'ordre culturel. Kandi mu muco, nta muco urusha undi, nk'uko wa mugabo Baributsa yanditse ngo: "Aucune culture n'est supérieure à une autre." Nta muco uruta undi, nta muco uruta undi. Ariko idini rero rizaza buri gihe rishaka gukontorora, gushyiraho itara. Nk'uko Spinoza yabivuze, idini rifite akamaro cyane cyane ku bantu badashoboye kwiyobora, badashoboye gukoresha ubwenge bwabo ngo babeho bishimye, banezerewe, batarimo kwiyangiza cyangwa batangiza abandi. Icyo gihe rero idini rizanamo injonctive zaryo cyangwa udukoryo twaryo kugira ngo ribe ryayobora abantu, ariko rishaka kubakontorora. Murakoze. Rero iyo turimo kuvuga gutyo, ntituyobewe yuko Spinoza ari umuntu wabayeho a blameless life, ni umuntu wabayeho ubuzima bw'indakemwa, uri aho witurije. Amaze kwandika, gusobanura iby'Imana no kwandika ibitabo bimwe na bimwe, yagenda abyandika ku buryo bitanasohotse byinshi mu mazina ye, bakabona ari umuhanga, bakavuga bati: "Ubwo uri umuhanga rero ukomeye, vayo wigishe muri kaminuza." Spinoza ati: "Oya, nzikorera ibisanzwe." Yabayeho atunganya ibirahure byo gukora muri microscope kugira ngo arebe isi ntoya ishoboka, cyangwa telescope, byo gukoreshwa muri telescope. Kandi aba scientists benshi bazaga mu Buholandi kubimuguraho, byo gukorera muri telescope. Tuzabereka telescope icyo zimara. Rero ni kureba kure, kureba ibintu bigari cyane. Ushatse nko kureba ku kwezi uri ku isi, ushobora kwifashisha telescope. Ushatse kureba ku nyenyeri ziri kure, ushobora kwifashisha telescope. Murakoze cyane.